Mucuruzi, muntu wifuza kurangura, Moyiziko Soap Company Limited yabazaniye biswi z'ubwoko bwose, biswi zikungahaye ku binyampeke byinshi bitandukanye, ndetse kandi tutibagiwe n'isabune ya liquide imesa, ikoza ibyombo, ikanakoropa. Bantu mufite imodoka, karibu kabisa, ino sabune nayo ni nziza. Uyikeneye rero wahamagara kuri 0793381129. Murakoze. Mu izina ry'Imana, ndebe ati nk'ibi bisinzi biraza kimwe numvisha kiri guhumura nkaho cyari gifite puridansi mu ntoki. Amandazi yanjye nari naranguye birayajya. Ariko hari Izina ntashonje. ry'Imana, mushindagowe. Abandimwe, uraho, urashima Imana n'abantu bakeya. Abantu bakeya. Ariko se umenye iki kintu, ubanza wumve ukuntu. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Eh, le monde part en couille. Non. Vous avez. Eh, mama yangu, game over. Uraho nyakugira Imana n'amafaranga, niko ariko se waza nsumeje nkakuramo ibiri, nanjye nkumva ukuntu biba bimeze. Ako kantu kawubanza ariko karenze, bro, sinzongera kunywa bino bintu. Kuziviringira mu maguru, mwana wanjye. Sha bro, noneho uranyishe. Kuva nava Kenya uranyemeje pe, sha. Inkweto zanjye uraziciye. Kandi ngerageze ndebe. Man, uriya mukobwa urimo uramubona? Nawe mucanire. Oya, ntabwo kano gacanwa barahumeka ngo niga. Uriya mukobwa uramureba, Ari nimba ari abantu bashoreye inka, nimba ari abaragiye inkoko, urimo urababona cyangwa ndimo ndareba nabi? Iki giti nyikuye hehe? Ko mbona kimbanye kinini, iki giti kivuye he? Oya, soma sha, uko bakita akantu k'abakuru, impamba y'abasaza sha, mwana wanjye. Iyo ni impamba y'ababyeyi. Ako ibintu tuzagiye tubireke. Ewe, byaba birangiye. Tuzagiye tubireke, sibyo? Mfate nagucika. Oya, humura, ndagufite, ndagufite. Yo. Aha ngaha noneho tujya kukiganira vuga. Aha ngaha mvuze mbyirukanka, mwana wanjye. Sha, bro, ibi bintu turimo dushaka twabyihorera. Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah. Zakwishe se? Ntabwo ziranyica ariko bro. Ucomere hose. Ubwo ngiye Akazi boro zikora gutya, mwana, kajye muri impande. Kajye muri impande. Nanjye mwana wanjye. Ah, data. Mana. Ya, yewe, tugurane. Oya, ngewe akangaka niko mbasha. Ah, mfashe kano kamurike. Noneho umfashe sha, rwose utazambara imwe. Yo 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 yo. Ngo nawe ugiye utera mu bwana wanjye. Ubu ni ukuzana za suna natwo. Za suna. Tukazana ikiroso na cya kindi cya bavi. Biwa none yabonye afite ikiroso. Nakubonye, Eh, ndagutinya. aujourd'hui, Biwa none aujourd'hui yabonye aussi, afite c'est un ikiroso. autre jour. Noneho nagikozemo ngo ndagati, mwana wanjye. Ya. Ah, zanyishe noneho uriya muntu uciye uramubonye se? Ariko nimba ari umukobwa, nimba ari ikinyabiziga. Oya, mbonye mbuzi ukuntu mubonye afite nyashi zigiye ukuntu gutya. Yambaye imyenda y'icyatsi sha, yambaye imyenda y'icyatsi. Oya, ubu uramubona, Ariko uri kumureba. Mbonye wagira ngo avuye guhinja avuye guhiga ganja, ndagasiwe. Ziragukama. Zirankamanye, mwana. Ndakugurira izindi, wowe uri Guhita iniga yanjye. ndoringa. Uri iniga yanjye, Guhita njya kwa ndaguta. mushahara hepfo. Ndaguta. Mama yangu, Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ubu bosi nk'ubu koko bosi, ngo ubu umuntu ntiyanarya. Ariko hari ntashonje. Iyi Desemba pe. Amensi, umeze ute? Mbo meze neza. Nashakaga ikintu bita agakingirizo, udukingirizo kwa kundi ibintu birabyuka bikongera bikaryama, umuntu ashaka ubukonegiti. Ariko nkamwe abasore beza, eh? Uri gushaka kujya gushyira mu nde? Uyu, hari ukuntu ibintu birabyuka bikongera bikaryama, hari ukuntu umuntu aba ashaka ukwisidira kwa kundi gushyira tiku. Mama yangu. Uri uriyica, uri uriyica nkawe koko, nkawe iyo pantaro iheruka gufura uko ryari? Gufurwa ntabwo aricyo kibazo rega. Hanyuma se mu iduka ryanjye ncuruza amandazi no mbo. Umujene nkawe ni gute ubura udugakingirizo? Wowe uzi ko abajene Agakingirizo se, agakingirizo, aka ni agakingirizo, eh? Ariko hari ntashonje. Ka kandi bamureba kamwe bagira Mbo batya. ufite imyaka ingahe? Njyewe se, yego wenda ndashaje, ariko kuba nshaje ntibivuze yuko nicyo nshaka turi kurwanya sida. Mbo uko urwanya sida, mbo ukora kangahe ku munsi? Imirimo isanzwe se cyangwa iy'amaboko? Ndavuga nti hanyuma wowe ukora kangahe? Nkubwirire, ni kabiri. Hanyuma se uyu nguyu muravukana cyangwa murabana n'izina ry'Imana nzira? Icyo mubwira ntabwo ucuruza. Abacuruzi. Ni ibiki se kandi? Abacuruzi b'iyi minsi. Hanyuma bo Uragasamutwe. Abacuruzi b'iyi minsi niko basigaye batinya. Ndishakira bimwe bajya bashyira. Abacuruzi b'iyi minsi niko basigaye batinya. Washyushye. Rwose tayari. Bo igihari rero ngiye kuguhereza kano kantu aka ukareba akazi super glue, super glue. N'agasuri. Bo igihari ni iki rero, murafata utwo tuntu twanyu dore mubona mubunzabunza, ese ubundi karasiramuye? Asilamu. Izina ry'Imana, muri gutuma akayaga n'ijwi. Barasiramu. Izina ry'Imana, ntabwo muheruka koga. Gira rwose. Ntabwo muheruka koga. Mama yangu. Game Usanga over. yifunguye. Kuko mwana wanjye bro. Do hariya hirya mu gihugu, umva se, ntabwo uzi ibintu bigezweho. Ubu ntabwo tukirwa twigora turinginga ngo duhende iki. Aguhereza umujyana muri hoteli bagunda. Hanyuma ngo iwanyu barabyaye kuko bafite umusore Ubwo se ugiye ukora kangahe ku munsi? Ugiye kuvuga ko baherekeje abandi kubyara? Badaherekeje se, aya masaha nayo gukora ku izuba ubu terime zanyu kubera inda zanyu. Abacuruzi Ubu mu kanya umukobwa navuga ko wamuteye inda, urumva urahita ngo ku zuba ntabwo batera inda, ngo ziba zashotse. Niyo mpamvu nayo mbura kwa Kandi nakubwiye ngo twigire kwa murokore urananira. Mujya hese ndafunga. Mama kano yangu. kanya ngenda. Game over. Mwabyumvikana. Mwenye uwanja wake kaingia Mbese sasa. Izina ry'Imana, baba yabatinganye, mwabyumva? Oya, ntabwo ari twebwe. Ntabwo ari twebwe. Hari icyana dufite turora kukijyana muri hoteli waguye. Bro, ariko nuko muri kumfata nkaho ndi mugufi, kano kanya nabanje guhagarara kuri Sikoro kugira ngo mbashe kumenya ese ninde uje kugura agakingirizo mu iduka. Mwararanganyije amaso musanga harimo agakingirizo cyangwa gifite amakaroni, urumva, Moiziko Soap, urumva. Hanyuma se ako gakingirizo karamba? Bishoboka ko tuba twayobye, twaje twaje Ubwo mushaka ibintu byo gushyira mu Twaje. Umukobwa yitwa nde, yitwa nde? Bamwita Keri. Mama yangu. Game Keri. over. Twayobye, twaje mu iduka rya Mukezi. Mwenye uwanja wake kaingia Kugira ngo sasa. twigire kwa mushira. Kado. Kugira ngo twigire kwa mushira urananira. Ngwino hano, ngwino, ngwino, nzane ya telefone hano. Mbongiye yitwa Keri. Aratanga cyane. Nziza cyane rwose. Mbo. Ariko ntabwo twari dusanzwe tuzi Mama ubundi yangu. tukimenya. Ubwo uwo muhuye wese ni Nawe Mwenye yameze uwanja neza wake nyine. kaingia Reka sasa. da, ubu ngubu bundi nkanjye ureba banyita Rasitagene, sinjumba n'imboga rwatsi. Bishatse kuvuga ko rero uwo mukobwa atanga rasi. Gamwe Hanyuma se ubundi ufite angahe kuri konti mu ntugu? Iby'amafaranga si ngombwa. Erega ubundi cya gikorwa ufite yose baraguha. Ubundi iyo utajyanye n'umuntu ngo Ese mana yanjye, muganire, nk'umuntu ntabwo utazi umenya. Gutereta ntamwe basore banjye, ubu ngubu nkawe yaguhaye ute, ko ndi kumva nta magambo meza ufite yo gutereta? Ntabwo kado egera hano mu Utazi gatoza. gutereta. Bo. Wowe. Oh, reka mbe kugira ngo agakingirizo kanjye kave mu iduka kaba karatubuye. Bo, ngewe nshaka kugira ngo urumva, tereta uyu muhungu wanjye, nindamuka nahita nkohereza udukingirizo nka dutanu tw'ubuntu. Uyu ni wacutse, dore reba inkweto afite. Hoya. Reba. Nivugishije umukobwa. Hanyuma si ibintu byo gutereta bihuriye n'urukweto? Mu izina ry'Imana, tereta uyu muhungu mbona kuguha agakingirizo. None se wamukira umukobwa nawe nawe? Mukunda n'igisiga cyambaye ubusa. Gushaka. Ubu si uyu mukobwa ugiye gushyiramo akantu kawe, haza amagambo. Yaragukunda. Inde ameze nk'igisambo, mfashe utware rero hatatu. Mama ya game over. Witwa ubunyobwa. Uwanja wake kaingia sasa. Ndabananiye, ndabananiye.